byacitse. Hanyuma na muhajiri nawe turaza tubumvishe mpamvu kiyagiye. Ubwo bumva barumva. Ikibazo cya muhajiri, muhajiri ni umukinnyi yanemereye kugurira Rayon Sports ku bushobozi bwanjye. Nayo mpamvu sheke mwabonye nyine mwayibonye mu mazina yanjye. Muhajiri rero twaraganiriye bano ko abantu batanabizi twaganiriye igihe kinini ndetse kuva akiri mu Barabu twagiranaga ibiganiro igihe cyo kuzuza rero kuzuza amasezerano ibyo twari twaganiriye yaje kunsaba yuko yajya kuruhuka akamara ibyumweru icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri anatekereza yava akaza gusinya amasezerano avuyeyo rero ariko icyo gihe twe twari dufite amafaranga dushaka kumwishyura kugira ngo bive mu nzira ndetse tumuhaniye sheke kugira ngo ajye kuri banki ayitegereze afate ayo mafaranga ariko ntiyayafata arambwiye ati amafaranga nabibonye ko ahari ariko nimumpe umwanya mbanze ngira ibyo nshyira ku murongo haba kuruhuka haba amayikipe baganiraga yaje kugaruka rero ari ready ariko mu kugaruka nanone asanga hari ibindi twari tumaze gukora muribuka ko icyo gihe nibwo twari turi muri za rokiritema za mutatu nibwo twari turimo kuganira twari rokiritaga koca nibwo twari rokiritaga uriya mukinnyi w'i Burundi bivuga yuko amafaranga yari ahari yari amaze gukoreshwa ibindi natwe rero nk'uko yatwatse ibyumweru bibiri byo kugira ngo abanze atekereze natwe twamwatse icyumweru cyo kugira ngo twisuganye twongeye dushyire ibintu ku murongo ariko nyuma y'icyumweru nyine uburyo ubushobozi ntago buza direct ntago byakunze biza gutuma rero atubwira yuko agiye gushaka indi ekipe yajyamo kandi haba Rayon Sports haba muhajiri twembi twari dufite ubushake bw'uko yaba umukinnyi wacu ariko ibyo bibazo byagiye bihurirana cyangwa izo coincidence zagiye ziba ntizatuma aba umukinnyi wacu gusa ndamushimira ko ku biganiro twagiranye ndamushimira yuko ibyo twagiye tuganira bya twabyumvaga kimwe ndetse n'ubushake yari afite bwo kudukinira ariko nyine haza kubamo icyo kibazo cy'uko yagarutse amikoro adahari biza gutuma agenda ajya mu yindi ekipe none se perezida ko muvuze ko ari mwashatse kumugura ku bushobozi bwanyu ariko hari n'ubundi butumwa twabonye bumeze nka campaign y'amafaranga yo kugura muhajiri iyo campaign yarabaye ariko ntago yaje kugeza ni ya mpamvu nyine twari twatse muhajiri igihe runaka wari wongeyeho ubwo iyo campaign yarabaye ariko ntago yaje kugera ku byo twifuzaga kuko iyo campaign twifuzaga miliyoni 16 zo kumuha ariko twaje kugera nko kuri 10 cyangwa 15 ku ijana y'ibyo twashakaga birumvikana yuko rero bitabashije kutungana kugira ngo nyine ntabwo mwari kumwishyura se nkuko mwari muvuze mwikoze ku mufuka wenda iyo campaign igakomeza ariko mu kimwe mwamukoze nibyo twavugaga yuko twafashe izindi nzira nibyo nakubwiye ngo twashatse umukinnyi mutatu dushaka koca dushaka Arisene dusinyisha muri icyo gihe nyine hari izindi campaign nazo zahise zizatumaga Rayon Sports igomba kwiyubaka ndetse tutanibagiwe na Olivier abo bose nyine byabaye ngombwa yuko bagurwa mu gihe twari tugitegereje yuko muhajiri nawe yazagurwa ntabwo ndibuze kuvuga ibintu byinshi gusa ndibaza ku bintu byose twari twabyumvikanye narabivuze kuri radiyo aho ngaho hari ibyo twatwumvikanye barabinyemerera ariko wenda habayeho wenda sinzi ikibazo cyabayeho icyo kibazo cy'amafaranga igihe bamaze birarenga gusa ndabizi neza ko ntabwo nahemutse bitewe n'uko njye mbizi twagiranye ikiganiro turebana ibintu byose urumva igihe cya kigeze ndumukinnyi mukuru mba nkeneye no kumenya gahunda zanjye z'ejo ntabwo nkiri umukinnyi wo gutegereza wa promesi ubundi ukayirenza kandi ntafite n'andi makipe nkeneye
Ambere iyo kujya gusinya wenda muri AS Kigali wa wigeze wahamagara muri Rayon Sports wabwira uti bya bindi bite igihe kirageze. Ntabwo ndi buvugeho cyane, ntabwo ndi buvugeho kuko ibyo byose hari ikintu wenda ntago harimo wenda bari babizi, ariko nta byari ibintu babumbaga nyine bidashoboka, ubaga bidashoboka ariko harimo abari babizi. Harimo abari babizi ko na nagiranye ikiganiro niyo wa AS Kigali kuko nuvuga ngo nabyemera ko reso nari nayisezeranyije ko ngomba kuyisinyira, ariko nari nagomba kuyisinyira ariko nanjye impaye amafaranga. Rero nuvuga ngo ibyo yahamaga AS Kigali narizi, urumva rero ntabwo nagombaga gutegereza kandi hari aho bihari. Hanyuma na Muhajiri nawe turaza tubumvishe mpamvu ki